Nkimara gutwita, ibintu byose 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 nabonaga, sinzi abantu byagiye byose. N'ubundi ubwo uri kumva nimba kubyakira byaramugoye, nimba ari uguhunga inshingano, ntabwo ndabimenya, ariko ibyo ari byo byose ni uguhunga inshingano. Ndamubwira: "Naratwise, byagenze gutya." Ngo: "Hoya, ntabwo bishoboka." Ngo: "Hoya," ngo: "Ngese," ngo: "Ndise w'ibinyendaro," ngo: "Ubwo ntabwo ari uwanjye." Yo. Uri kumva, njye n'ijambo namubwiraga ryiza, we yansubizanyaga n'ubundi yashingiraga ku bikomere bya mbere, we agahita ashaka nk'ikintu n'ubundi kiri hari ukuntu umuntu ashaka ikintu kiri bugukure mu nkovu, akakubabaza abishaka. Noneho njye nagize amahirwe, sinzi nimba ari niyo mpamvu nyine nkubwira ngo buriya nta kintu kiba kitari mu mugambi w'Imana. Nagize amahirwe kuba ibyo biriya bintu byabaye imbere, ubwo guhera 2022, byatumye nkomera ku rwego njye nahise mwihorera. Ndavuga: "OK, niba mbwiye gutya, reka mwihorere."